ukwezi kw'imana gutagatifu ukwezi kw'imana gutagatifu ni ukwezi kwa mbere mu mezi y'umwaka wa Kisilamu higiriya ukaba kandi ari kumwe mu mezi ane imana nyagasane yavuze mu ijambo ryayo rigira riti mu by'ukuri umubare w'amezi agize umwaka yagenwe na ari ni amezi cumi n'abiri nk'uko biri mu gitabo cya ari ubwo yaremaga ibirere n'isi muri yo harimo ane matagatifu ariyo durukada durohirya haramu na rajyabu nk'uko imwe y'imana imana imuhe amabonye nimigisha yabisobanuye mu biranga ubuhambare bw'ukwezi ni uko imwe muhamadi yakwitiriye imana Nyagasani ikwita ukwezi kw'imana gutagatifu mu rwego rwo kuguha icyubahiro n'ubuhambare imvugo yaturutse kuri abihurayira imana imwishimire ati “ intwe y'imana muhammad imana imuhe amabonimigisha yaravuze ati igisibo cyiza nyuma y'ukwezi kwa Ramadani ni ugusiba ukwezi kw'imana gutagatifu n'amasengesho meza nyuma y'amasengesho y'itegeko ni amasengesho y'ijoro kikaba kizira cyane muri uku kwezi gutagatifu guhuguza nk'uko amahugu aziririjwe cyane mu yandi mezi matagatifu kubera ijambo ry'imana rigira riti muramenye ntimukayihuguzemo mukora ibyaha nubwo amahugurwa abujijwe no mu bindi bihe imvugo yaturutse kuri ibone abasi imana imwishimire mu gusobanura ijambo ry'imana igira iti muramenye ntimukayihuguzemo mukora ibyaha yaravuze ati mu mezi yose maze imana igira amezi ane umwihariko iyagira amatagatifu kurusha andi no gukora icyaha muri yo bikaba bihambaye ndetse n'ibihembo by'igikorwa cyiza muri yo bikaba bihambaye cyane no gusiba mu kwezi kw'imana gutagatifu bikaba ari igikorwa gihambaye cy'umugereka kurusha ibindi bisibo byose nyuma ya ramaban muri hadifu imwe y'imana muhammedi yabaje byerekeye isengesho ryiza nyuma y'amasengesho y'itegeko anabazwa ku gisibo cyiza nyuma y'igisibo cy'ukwezi kwa ramadan aravuga ati isengesho ryiza nyuma y'amasengesho y'itegeko ni amasengesho yo mu gicuku n'igisibo cyiza nyuma y'ukwezi kwa ramadan ni ugusiba ukwezi kw'imana gutagatifu